murakaza neza ku murongo wa YouTube buri munsi. Mufungure ku bushake bwanyu buri munsi. Mufungure umugati w'ijuru buri munsi. Mufungurira abandi buri munsi. Yesu agira impuhwe nyinshi buri munsi. Tumusange dusangire buri munsi. Gusangira no gusaranganya buri munsi. Amahoro bana b'Imana nimuze murye ku buntu. Dore amasomo tugiye kuzirikanaho kuri iki cyumweru cya 18 mu byumweru bisanzwe tariki 2/12/2020. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi mutwa 55 murongo wa 1 kugeza ku wa 3. Uhora havuze atya: Yemwe abafite inyota nimugane ku mazi, niyo mwamu dafite feza nimuze mwese. Nimusabe ingano zo kurya ku buntu, nimuze kandi munywe amata na divayi nta feza nta n'ubwishyu. Kuki mwatagaguza feza yanyu ku biribwa bitari byo, n'imari yanyu mukayitanga ku bidashobora kubahaza? Nimutege amatwi rero munyumve, kandi murye ikiri cyiza. Murongere ibyishimo byanyu mu biribwa biryohereye. Nimutege amatwi, nimusange mwumve, maze muzabeho. Nzagera namwe isezerano rizahoraho, nzabakomereza ibyiza nasezeranyije Dawudi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi idufasha kuzirikana isomo rya mbere ni Zaburi 144. Nyagasari ubumbura ikiganza cyawe, maze twese ukaduhaza ibyiza byawe. Isomo rya kabiri ni ryo mu ibara wa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyaroma umutwa wa 8 murongo wa 35 n'umurongo wa 37 kugeza kwa 39. Bavandimwe, niki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ibyago se? Agahinda se? Ibitotezo se? Inzara se? Ubukene se? Imitego se? Cyangwa inkota? Ntacyo, kuko muri ibyo byose dutsinda kakahava tubikesha uwadukunze. Koko rero simbishidikanya, ari urupfu, ari ubugingo, ari abamalayika, ari ibinyabubasha, ari iby'ubu, ari ibizaza, ari ibinyamaboko, ari iby'ijuru, ari iby'ikuzimu, ari n'ikindi kiremwa cyose, nta na kimwe kizashobora kudutandukanya n'urukundo Imana idukunda muri Kristo Yesu umwami wacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjili yanditswe na Matayo mutwa 14 murongo wa 13 kugeza ku 21. Muri icyo gihe amaze kumva iby'urupfu rwa Yohani Batista, ajya mu bwatagana ahantu h'ubutayu hitaruye. Rubanda rubimenye ruva mu migi rumukurikira ku maguru. Amaze kwambuka abona abantu benshi abagirira impuhwe, akiza ibimuga byabo. Bugorobye abigishwa be baramwegera bati: "Ahantu ntihatuwe kandi umunsi uciye ikibu, none sezerera abantu bajye mu ngo kwigurira ibyo barya." Ariko Yesu we arababwira ati: "Bikwirirwa bajyayo, nimubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu." Baramusubiza bati: "Dufite hano imigati 5 n'amafi 2 gusa." Arababwira ati: "Nimubinzanire hano." Amaze gutegeka ko bicaza abantu mu byatsi, afata ya migati 5 n'amafi 2, areba ku ijuru ashimira Imana, hanyuma amanyura ya migati ayaha abigishwa be, nabo bayiha rubanda. Bose bararya barahaga. Nuko barunira hamwe ibisigaye byuzura inkangara 12. Nyamara bariye bari 5,000, batabariyemo abagore n'abana. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, amasomo y'iki cyumweru araturarikira ibirori bya hano ku isi. Ifunguro, umugati, bishushanya ukarisiya, ibirori by'ijuru. Turazirikana ku ngingo igira iti: gusaranganya. Aho tugiriye intego yacu, abashonje nitubahe ibyo kurya twebwe ubwacu. Imana ifitiye impuhwe nyinshi umuryango wayo, none igiye kugaburira. Impuhwe ni ijambo ry'Igifaransa miséricorde, rigizwe n'amagambo abiri y'Ikilatini: miséreo, avoir pitié, kubabarira, na cor cordis, cœur, umutima. La miséricorde c'est la bonté par laquelle Dieu pardonne aux pécheurs. Dieu fait grâce aux hommes. N'ubuntu bw'Imana ku bantu bayo, ari nabyo bitanga ijambo compassion ry'Ikilatini kumupati, souffrir avec, kubabara mu kigo cy'undi ukumva akababaro k'undi. Imana nayo ibanza kubabara ikabona kutubabarira. Imana nk'umubyeyi yumva akababaro k'abana bayo, maze ikabagirira neza, ikabagaburira. Mu gusaranganya tujye kuzirikana ku nshinge eshatu: gufungura, gusaranganya no kunyurwa.
inshinga ya mbere gufungura bitera gufungura mu isomo rya mbere tubona mu mpuhwe z'Imana zigeza naho kutwinginga ku bafite inyota n'inzara kuza kurya no kunywa ku buntu bwa buntu twavuze haruguru nta kiguzi bati kuki mwataguza feza zanyu ku biribwa bitari byo n'imari yanyu mukayitanga ku bidashobora kubahaza ni ikibazo buri gihe Imana ihora iduhangayikiye ababyeyi yifuza ko twahigana tukabaho neza aho kugana abashukanyi abahendanyi batwambura n'uto twari kwifitiye burya ababyeyi umwana uri kumwe n'ababyeyi be ntahangayika ntagira ibibazo abayizeye ko ataburara ni nacyo kizere Paulo mutagatifu adusaba kugira mu isomo rya kabiri kudatandukana na Kristo haba mu byago agahinda ibitotezo inzara ubukene imitego yewe n'imbere y'urupfu niba turi mu biganza by'Imana ntacyo twaba naho mu ivanjiri uyu munsi turabona mwabigishwa ba Yesu bagize impagarara kubyerekeye n'ifunguro ry'umubiri nyamara bagiye kuba ari kumwe n'umubyeyi Yesu ugaburira abana be iki gikorwa kimpuhwe cya Yesu cyo gufungurira abantu Yesu akinjiyemo amaze gukubitika yari amaze guhura n'ibibazo bigera muri bibiri byamuteye agahinda bigatuma ahunga bene abo bamaze kumupinga mu isengero abanyanazarite bamujugunye kandi Herode amaze kwica Yohani Batista mubyara wa Yesu Yesu ahungiye mu butayu ariko hagati harababaye agiye kwiheza wenyine agiye guhura na se Imana Data amutura kababaro yagize igitangaje rubanda baramukurikira ahangaha ku ikubitiro ntago ari migati yari bazanye ahubwo ni Yesu baje gushaka ni wa Yesu wababaye ushobora kumva abandi bababaye ni wa Yesu ushonje ushobora kumva abandi bashonje ni kwa kubabarira bisaba kubanza kubabara misericorde umunsi umwe abana babiri biganaga mu ishuri hari umukire n'umukene noneho umukire aza kubona umwana w'umukene ari kwayura ari no gusinzira mu ishuri aramutonganya cyane ngo nta kinyabupfura agira nuko umukene ati shawu ntundenganye iwacu twaburaye nanjye singiye nuko umwana w'umukire ati ngeweho kugira ngo mburare napfa kurya umuceri cyangwa ibirayi ariko ku buryo wanyu baburara mukabura n'umugati wo muri frigo ye baba we babyeyi uwababaye ni ubabarira uwabyaye miruho ni uruhuka Yesu rero nawe agiye kugirira impuhwe izi ngorwa arabashonje maze abagaburire ati mubahe ibyo kurya arimwe ubwanyu aratubura imigati 5 n'amafi 2 abigaburira abantu barenga 5000 ndetse barahaga baze no gusigaza mbege igitangaza umubare 5 muri bibiliya usobanura neema z'Imana 1000 nacyo ni ibintu byinshi cyane n'imigisha myinshi Imana isesekaza ku bantu batabarika ngo ibakize inzara naho ntangara 12 zisigara nizantumwa 12 Yesu yashingiyeho kiliziya ye kugira ngo yite ku mbaga service inshinga ya kabiri gusangira no gusaranganya bavandimwe biryo habisangiwe usibye ibisambo bisangira ubusa bikitana ibisambo ariko abana b'Imana bo basangira ibyiza by'Imana bagasaranganya bakishima abigishwa ba Yesu batangiye kumugaragariza impungenge z'ibiryo baha Yesu igitekerezo cyo gusezerera abantu bati munsi uciye ikibu none rero sezerera abantu bajye mu ngo kwigurira ibyo kurya ni nk'aba bana mu giturage abaho niwe wabatetse ibiryo bikaranze undi mwana yaje kubasura yicaye aho ngaho aho kugira ngo baze gusaranganya bamuhe kuri urwo rukarango nawe nuko bakajya ku irembo bakajya bamuhamagara mu izina ry'ababyeyi be bati yewe wanyu bari kugushaka yihute wa mwana nawe agahita agenda abacu bakaza kubirya bonyine ubusambo bakristo bavandimwe ni kangahe Imana iba yaduhaye ibyiza ngo dusaranganye nuko hamwe binda nini abakuru bagashaka kwikubira bakima bashonje abanyantege nke abantu kuri isi dusangiye byinshi dusangiye isi dusangiye ubuzima dusangiye n'urugendo yewe rugana mu ijuru nous sommes des pèlerins ni kangahe bamwe bashaka kwikubira bagashaka kwirukana abandi kuri iyi si kandi twese turi abagenzi hari ahantu hamwe mu nguni yo ku isi umwami yigeze atanga itegeko ry'uko umuntu wese azageza ku myaka 90 bagomba guhita bamufasha agapfa neza etanazi bakamwica kuko ngo ntacyo aba kimaze ngo ye aba yarashizemo kera ngo ari gusahura no guhombya igihugu nuko itegeko riratorwa abasaza n'abakecuru babereka inzira uko babyumva hasigara insoresore mu gihugu nuko wa mwami nawe asigaje umwaka umwe ngo wuze 90 yatekereza uko amaze koreka imbaga yatekereza n'ukuntu yumva gikunze ubuzima bwa hano ku isi yanatekereza n'uko adashobora kwivuguruza yatekereza uko ubwo itegeko rigiye gushyirwa mu bikorwa nabo bagiye guhita bamwica nuko azinga utwe ahita ahunga
yewe na nubwo ashobora kuba ari kubuyera mu bigunda no mu bihuru babyeyi nguko ko duhungeta abandi ababyeyi gito bagahungeta uduhinja bakikora mu nda bamwe bagakura mu nda ngo umwana amubuza kwisanzura ngo gutwara inda bigiye kubangamira ubwishongore bwe n'igitinyiro cye ubwo bakirukana abamarayika b'Imana muri iyi minsi abantu benshi bahunze ingo zabo bahunze ibihugu byabo kubera umururumba abandi babahungeta banga ko basaranganya ngo mugenzi wakubuza kwisanzura ukamwikiza ukamwohereza ishyanga ugashaka kumuroga ugashaka kumwica ni mube maso wa Kristo se kiri yambitse isura ya corona aho bakomeye kubera umururumba bumva bashaka kwisanzura bonyine kuri gisi bagashaka kwirukanaho abandi kandi twese turabagenzi wirukana mugenzi wa hano kwisi ukamufungurira ijuru akagutanga mu ijuru wowe ukazajya mu muriro bayobozi babyeyi bana b'Imana nimudufashe dusaranganye duke twineza nimudufashe dusaranganye akajumba Imana yatwihereye twese turabagenzi hano kwisi turi mu icumbi mwirinde kwizigamira ibiribwa bishira bya hano kwisi ahubwo umugati w'ijuru kugira neza Yesu yatanze igisubizo kiza cyo kugira abandi impuhwe uyu munsi mu ivanjiri kuko azi ko dutaburamwe duke dusaranganya ati nimubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu nibyo koko bavandimwe mu bapagani n'ibisambo baca umugani ngo ahari abantu hanukurundurundu naho kwa Yesu abana b'Imana basaranganya bati ahari ubumuntu ahumura ubuntu ubuntu bw'Imana misericorde divine ishinga ya gatatu guhaga n'ukunyurwa iki gikorwa cyaje kimbuwe agaburira abantu hakubiyemo amagambo y'iremwa ry'Ukaristiya yafashe imigati 5 n'amafabiri areba ku ijuru ashimira Imana arabimanyura ayiha bigishwa be nabo bayiha rubanda amen ahakubiyemo umurimo w'abasaseridoti wo kugaburira imbaga y'Imana umubiri wa Kristo Ukaristiya nta utakwibaza impamvu bariye bakanasigaza kandi mu ntangiriro twari duke ibi bikwibutsa ko umurimo w'amaboko y'abantu utihagije ubwawo imirimo yose wakora muvandimwe hano ku isi yewe n'amafaranga wabona nubwo wabona umurundo ubwo bukungu bwose ntibuhagije gutunga abantu benshi hagomba kujyamo umugisha w'Imana ako kamyeza aragakunda hagomba amaboko y'Imana aza yunganira amaboko ya muntu none se babyeyi ni kangahe mubonye abakungu bafite ibintu n'ibintu batunze ibya mirenge barya neza ibihenze ariko bagahora kumuguruko stress imihangayiko imibabaro aha babuze ikingenzi umugisha w'Imana benediction de Dieu burya muvandimwe iyo ufite Imana uranyurwa iyo usangira n'abandi duke turimo umugisha w'Imana muranyurwa mukishima gusaranganya ako kanteza aragakunda ibiribwa by'iyi si umugati ushushanya umugati w'ubugingo Imana iduha Ukaristiya iduha kunga ubumwe umugati w'abana b'Imana umugati w'abamalayika umugati w'abari mu rugendo viatique umugati w'abari mu butayu bagiye gushaka Yesu impamba y'abagenzi bagiye mu ijuru Ukaristiya rero ni ikimenyetso ni nk'aho umuntu udakorera ubwinshi akababayo baherutse gutera itiku ngo nibafungura kiliziya ngo abapadiri bazibwirize bazibuka ibirarane birenga amezi atatu badahaza abakristu ngo bazajya bayorera abantu Ukaristiya nyinshi ngo bishyure kubirarane yebabawe babyeyi birababaje ngi corona yigize urumamfu yigize shitani iravanga none ubuyobe butangiye gukwira mu bana b'Imana Yesu tabara birababaje abantu bamwe bapagani basigaye bashaka gutegeka Ukaristiya batanayizi bagashaka gukerensa umubiri wa Yesu bawufatisha imoso batesha Yesu agaciro bagashaka gufata umwanya w'Imana batanga amategeko kuri misa kuri Ukaristiya ibaze nawe uri kadogo uri guha bose amategeko mu rugo rwe uri umutari uri gutanga amategeko mu bitaro ayo mafoto ababyeyi murabona ukuntu ameze Yesu Ukaristiya bose wacu Imana yacu umutegetsi wacu dutinyuka kumutegeka gute Ukaristiya ni ikimenyetso cy'ijuru Yesu aratugaburira akabifunguro ryacu igitambo n'inshuti tubana bana b'Imana nimuze dusaranganye duke Imana twihereye ku buntu bwayo nta mururumba gusaranganya duke twineza bitera kunyurwa hari abantu batanyurwa kubera umururumba wahawe Yesu neza aronka inema z'Imana agira ibyishimo bimutera kunyurwa ntagira umururumba ntafuhira abandi ngo baramubuze ubwisanzure akanyurwa n'ukwari akanyurwa n'ibyo afite kuko abafite Yesu kandi ufite Yesu ubufite byose dusaranganye bana b'Imana amahoro y'Imana.
Padiri Masumbuko Ladislasi wa Diyoseze ya Cyangugu.